Alright, ati baby do it. No mukobwa ukizamuka ariko muziki ucyumva itumva ko haraho tuvara utugana. Muzika nyarwanda nibyo kwishimira. Ahangana ni muri The Play kuri BTN TV. Reka ngubwire ko uyu mukobwa akiri kuzamuka. Tajende Jacobi. Tagira ngo numwana amaze bigi. Nge arabanza avuga izina ati kuko arahuye. Aho cyabanza kuririmbira. No izina. Nitwa Better Begin. That's it. Better Begin. Yeah. I'm going to go to the house. Okay. Hey, what time yeah. Do you experience? Yeah. Yeah, I can't be. Yeah, I can't be. Sometimes you can't be. I am a Russian. Ubona iterambere ry'umuziki nyarwanda ubu ngo burigana hehe uko biri diragana heza kuko nkubwo nkanje ntago nacitse intege nubwo nacyo nabonye mu navuze okay ndabikunda numva mbishaka reka nkomeze imbere narakomeje ndakora nitaye kuvuga ngo ayo marushanwa niki niki urumva ko biri umuziki uratete yego alright hari impindu kubona ziri mu muzika nkuko bivuga ariko se nawe ubundi ntushobora kuba waravaye waravanywemo cyangwa se utaratsinze akaba ariyo mpamvu wenda kugeza ubu nta gihembo wabonye cyangwa utamenyeshejwe uko imyanzuro yafashwe y'ayo ma talent detection yose wajyagamo amarushanwa yose nitabiri naratsinze naratsinze gusa sinamenye uko bimeze ari muri standard shine yego na standard shine yateguwe na Kenzi. Na Kenzi. Ibi byose turabibaza imfura y'ingoro. Reka twihute cyane. Uyu munsi watugendere kuri BTN ariko ufite igihangano gishyashya ari nibyo kwishimira kuko ubu ngubu ni ukuvuga ngo hari intambwe wateye. Igihe cyose ufite igihangano gishya ibi bituma tukwakira bidasubirwaho tutagiye kubaza ngo ese ngo Better Begin ninde uyu munsi ahubwo turibaza tuti ibihangano bindi bizaza ryari. Igihangano cyawe gishyashya cyitwa gute? Igihangano cyanjye gishyashya cyitwa Motal. Ego n'ibindi bihangano bizakomeza kuza. Ego. Twabanje twayireba ho gato motari. Ubundi ndaza mbaza. Ni bimwe mu bibazo byinshi bigomba kubaho kuko niba motari tuzi ba shoferi tuzi wenda. Ibyo ni byinshi cyane turi bugende turi. Reka tubanze turebe motari. Kuri BTM TV kiganiro The Play Bless Jacobin alongside DJ Colon Trésor. Alright, jangwa yibonye na kari mbokeza cyane motari ngo ngami love ngo we motari ngo motari take me higher dukubite twumve nisanze mu rukundo na motari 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 take me higher motari motari ride me faster motari yeah wow reka marushanwa yatsinde yarabizi no kuririmba ewe
twihuta cyane motari ninde wakoze audio ninde wakoze video audio ni Evidex yego video ni AB Godwin kabisa tutarajya kuri video ngire ndagaruka ku gitekerezo cy'indirimbo motari ndabanza mvuga uko mbyumva urambira kuri pawa yego motari ukuntu wabiririmbaga bisa nkaho ari umuntu udakwiye gukundanwa nawe unisanze mu rukundo kwa motari kubera iki motari gucitse ntabwo bemerewe gukunda actually bemerewe gukunda ngwano gukunda ariko nyine urumva kwisanga mu rukundo na motari nyine n'umuntu afite izina nago bisebetse n'umuntu afite izina actually no ndibona ayikoze kubera covid hari amasaha bakizeho ya saa cyenda Sachenda yari nkoze ndimo ndatambuye ko kazi. Samoye. Oh I'm sorry. Samoye. Nuko Sachenda nagishizamo cyane. Samoye. Icyo giye ntabuze gatongo wari manuka. Motaya yirutaga byatari. Yitekerezo kiza gutyo. Hanyuma urabizi ari amasaha Samoye ari n'abantu bataraye iwabo bamwe bari kwa motari. Abandi batateganyije kubera gutinya kurara muri stade. Ya nuko rero niko ndirimbo nayanditse ibindi birimo byose oh ibindi alright reka wenda twihuta cyane ayiya irumvikana ayiya irumvikana niba koko ari n'umukobwa nyine watwawe na motari icyo gihe akabona koko wenda bari bageze za kagugu ari haba uwo mwana agahita narara kwa motari agafora in love that's something great motari ni umuntu ufite n'agaciro ngiye ndamwemera mu nyenga urumva ibintu byiza cyane we akihuta cyane dutegereze ya arinze ngura yaravuze ubunyenga nyine numva bro ubu uri bro ubu tugiye kuvuga muzika yawe dutegereze igihangano ryari iki ni igihangano ndi kugitegura yego kizasuka barya mu mbere yuko mwakurangira nzaba nashyize indirimbo yindi me ubwo no kuvuga ni nyuma y'amezi agera muri abiri yonyine yego abiri yego kabisa management bimeze gute ubu kugeza ubu uri korana cyangwa ufite abantu bagufasha dore kure ugasanga umuziki urahenze video AB Godwin afite amafaranga aca menshi nzi atari ngombwa ko mvuga hano ariko na audio na Evidex na afite amafaranga aca kugeza ubu bimeze gute n'abandi batandukanye management nago mfite management gusa mfite support hari mfite Mr M nita Mr M aramfasha hamwe nanje no mu rugo ya cyane cyane na Cassandra ndamushimira cyane nawe aramfasha byinshi ndamushimira ya urumva nabo bantu mfite nago navuga ngo mfite management oya kubimba bari umunsi ese umukobwa afite abantu benshi bamufasha abantu bose ahubwo dutegereje kuri abo bantu ndabashimiye nanjye gufasha umuziki nyarwanda gufasha impano nziza nkingi tukwifuriza ishya n'ihirwe rwose urakoze cyane ubwo maze celebre indirimbo niba ari nziza tuzayikina niba ari mbi nyine nzakubwira nturabizi uyu munsi wadupfunyikiriza ubundi komeze ukore tuzabonana turizera ko ubutaha nyine uyu mwaka utarara Kabisa. Reka ngushimire